ye fu yi no do Aragwana bujesero Oro moshoro nesha Aragwa fumu yi mbogo Ati uu Ati muna ati mwari che bara yi zono chare Ti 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 mwari Bara yi zono Ngoyo mwongo Aragwa uti Zero gori chira pizi hariya hiti mbura butu Kuriya pizi jaba mwari Hariya hafi ya bitoko Uwe chimi zaga Chimi zaga ra hariya riko Ayo Jusom na agenda som kayangu ari je abantu baganira bakizirwa ariko utabizi neza ko barimo kugutega amagambo bakagutega amagambo icyo wari wagiye kwaka reka to boko mukuru muri kigeye babyita ngo bakagukuza Ugatamaramas yataye ikiganiro niyo ngiye kubabwira kuri uyu munsi yataye ikiganiro habayeho umuhungu akitwa Miga Miga kabu waburabyo burabyo ngo wagatura hariya rumuri na muhura ni mu buganza bwa ruguru cyangwa se mvuge zabyo ariko se abantu bimuhura hariya kuri ashuri ntago mubyumva ubwo mwebwe mwahise munyumva neza munda mukirize nabi gituza na rutare ariko kuve muhuru kagere rutare nibiba byoroshye hari n'igi uhita wambuka noneho muki muri muhazi ugatunga ukaza rwamagana ukabona kuza i Kigali ngo bikaba hafi aho ngaho umva ni inzira cyangwa ukanyura za ndatemwa ukazamuka arya erega hose turahazi tuba twabagendereye nuko burabyo rero ufite umuhungu witwa Miga bakaba bari batuye aho ngaho rumuri nyine na muhura mu buganza bwa ruguru niko hitwaga kera nuko umuhungu we rero akaba yujuje gahunda mu ikoroboyi bajya kumusabira kumusabira rero barenga buganze ya ruguru barenga rukaryi barenga bwanacyambwe baba baramanutse bagiye hehe bagiye aho ngaho isheri hariya irunda na gihara bagiye gusabira nde bagiye gusabira Mika bageze nyine baganira amagambo y'urukundo y'umubano nuko babemerera umugeni bafata irembo pe rwose nta kibazo Nuko arabwira abatirero muzaze musabe baragiye barasabye baraje barakoye bigeze bamaze gukwa mu gihe bagatebukije abi isheri baraguriza umukobwa batese umukobwa wacu ugiye kwambuka karenga bwana cyambwa akagiyo ngiyo buganza bwa ruguru hazaba amahoro baraguje rero ngo rwose Imana ntiyera yanga kwera pe biranga bati rwose ntihazamugwa neza nuko batuma kuri burabyo batuzaze tukubwire nuko burabyo araza ageze rero bacoca amagambo y'abakuru nyine y'abasaza ati rero ubwo ni rwatambuga amubwiraga ati turakundana undati yego wansabye umugeni undati yego naramukwemereye warasabye urako ati ariko twaramuragurije dusanga iwanyira muri ntihazamugwa neza none nicyo naguhamagarije kugira ngo tubyigeho urabyiteze ibyo byaje ryari kandi njye ko nahinzi ko haraguza umusore kuraguriza umukobwa ibyo biza bite abakuru batari ko ibyo bibaho kandi rwose Imana inzuzi zarabuze rwose byaranze ati niba ubihakana nawe baraguruha rurebe None bigende bite bati buri hariho ikintu bizagenda uzaza umuhungu wawe azaza tahire azarongorera hano wenda byo byagira icyo bitanga burabya arabyumvira atari ko nta kibazo rwose azaze atahire mwese ubundi ntazaba arongoye n'ibisanzwe nuko arataha aragenda agera urumuri ababwira uko ibintu bimeze barabyumva ariko abasigaye za sheri iyo ngiyo nabo bagumya kubiganiraho bati ariko se ubundi biriya uwo mwanzuro dufashe ni wo byose ko ari ukurongora ko azatahira hano yarangiza n'ubundi akamutahanira umuri umwana wacu ntazapfirayo nabyo babiburira impamvu ngo baricara ye bazengura umutsi umutwa ahantu wose baribaza birabayobera bageze aho umwe arababwira ati reka mbereke inama nimubareke bazaza
nibagera hano tuzabaganirize tubaganirize igihe nikigera tubabwira yuko umukobwa arwaye tubasabe kuzagaruka nyuma y'ukwezi nabo nibatamenya irengero ry'amagambo birabareba nibagaruka nanone tuzababwira gutyo nibongera bagaruka inama z'ibinama ibintu barabiganira barabyemeza noneho burabyo ubwo atura inzoga aza nyine gutebutsa baramubwira bati sibira rimwe usibire kabiri usibire gatatu ubundi rwose muze murongore nuko burabyaragiye akoze ku muryango batoranya abakwe bazaherekeza umuhungu miga rero araza azishiraje gutahira baraza barahagera ku mugoroba barara ababyina ubukwe burataha baranywa inzoga barishima bigeza nijoro abakuru barimo bati rero rwatambuga nta kindi cyatuzanye urabizi umuhungu wacu arongore rwatambuga ati rero burya rwose murabizi burabyo twarabanye n'inshuti ni umuvandimwe yansabye umugeni koko naramumuhaye yarasabye yarakoye ariko amaze gutebutsa umwana afatwa n'indwara yararembye pe ameze nabi niyo mpamvu tutanamuberetse none uko bimeze mutahe muzagaruke nyuma y'ukwezi abandi bati se ibyo muzanye ni ibiki kuki se mutabitubwiye mbere y'uko duhaguruka tuje ahangaha mugatuma twikorera inzoga mugatuma dufata urugendo ngo tuje ahangaha kandi mubizi kumwana kuki mutadutumye w'intumwa abanyashiri ngo barabaganiriza ariko mu kubahaganiriza bakabaduda inzoga ibi bindi bikaza ibicuma bikaza banywera mu nzu ho umva babaha inzoga barabaryoshya mu magambo barabaryoshya abandi riratana burake bukeye rero batubwo ni ukubaherekeza hanyuma muzagaruka nyuma y'uko kwezi miga rero arabireba cyane ko umwana wabaga ajya kurongora icyo gihe we inzoga atidudiraga nyinshi afata abakuru muwo bari kumwe abajyana ku ruhande arabwira ati ngewe rero icyo nabonye n'amagambo y'aba bantu bavuze batwimye umugeni ahubwo njyewe icyo nshaka mugende mubabwire baduhe inka zacu twakoye aha ngaha inka zacu tuzitahane nabo bagumane umugeni wabo b'abantu bakuru b'abasaza n'iki nabo bati wa mugani urumva nawe umuntu wanyweye iyo umubwiye akana kumva karimo ukuri namwe murabizi bati twababonye abantu b'inaha muri indyarya muramwatwimye umugeni ntimushaka kubyerura muduhe inka zacu tuzijyane nta nubwo tuzagaruka abandi nabo bati niba mushaka inka zanyu ubwo nyine mwabyanzuye nimuzifate mugende ntimuzagaruke nuko babaha inka barazishorera baragenda bijujuta miga aravuga ati nahaye ikiganiro abahungu batutaye ikiganiro ubwo nyine kurongorana nuko barabiseka babinkwenene n'abasigaye za shari nane bagenda bataye ikiganiro bakavuna umuheto babimye umugeni inkuru irakorera iyo ngiyo za shari zarundana gihara ubwo impanuka kivumu cya mushi ariko ubwo urumva nabo banyura za bwana cyambwa ya kigali nayo bakomeza iyo ngiyo rukaryi yose baganira za nyagasambu baragenda bagera rwamagana na kayonza akomeza za mukarange barazamuka za ndatemwa bakomeza ruguru iyo gihe buganza bwa ruguru barimo kuvuga bati reka da twagiye tugiye kurongora umuhungu ngo azi ngo aratahira umva baraturyoshya mu magambo baraduhinjarika turahwinina dutahira ikiganiro ararongwe twataye ikiganiro ubwo rero iyo mvugo twataye ikiganiro isiga umugani ibi nsigamigani bavuga n'ubungubu ngo nakatahiye ikiganiro gutahira ikiganiro nta kindi bivuze ni ugutaha amaramasa kayanguko.